nyine nange ubwo nibyo naye mvuze ngo baba baramuryamye wasotse mbere abari hafi abandi baramuryamye ahari si byose cha simbizi nkeka ko nabaganga ibintu batabizi None se bahera bavuga ko gakuru gatoya oya nyemva nkubwire nabaganga nibaza ko batabizi kuko nkanje naragiye nsanga uko abana banye bari banini bavutse bafite bari hejuru y'ibiro bibiri urumva abana batatu bari hejuru y'ibiro buri wese afite hejuru y'ibiro bibiri nta mwana wari ufite munsi y'ibiro bibiri n'igice ubwo ufite ibiro hafi birenga bitandatu mu nda yawe birindwa ahubwo ngira ngo ubundi kintu cyatumye menya ko ntwite indangi kiri noye ni byiza ko abana bimanga mu gihe bigishoboka baba bari kumwe iyo batandukanyije nabo baba nk'abavandimwe basanzwe mu minsi yashize nibwo umukobwa wanjye yari yazanye akantu ku ruhu mujyana kwa muganga nibwo namuvanye mu rugo wenyine abandi barasigara numvaga ngiye meze nk'umuntu utuzuye ku ibere ni umukobwa wabanje mbese ubwo bose barabonsa kuko ari batatu oya ntabwo bashyiraho icyayi oya nyine bose baronsa yego baronsa arankamana ahubwo uzi ko nawe utiyongereye cyane nk'uko ubundi kuku muraho mumeze neza ndizera ko mumeze neza aho muherereye hose ubuzima bukomeje kubafata bien nanjye meze neza ndashima imana ubuzima bukomeje kugenda neza ndizera ko namwe bibamereye neza bimeze bite umumama bimeze neza umubyeyi mfite umutumirwa ahangaha icyuki barakize mbarumbwire ubundi kujya bakwite ketchup byahereye byavanye n'inzobe yawe n'ukuntu uri igitomati ukuntu byagenze ubundi ketchup n'izina niyise nawe waryise ariko uburyo naryisemo urumva nagiye kuri tele yo muri bamenya njye nagiyemo yaratangiye ariko bageze nko ka episode nk'aka gatanu cya kane noneho masanga umukobwa ntabwo muzi abarambwiye nyine barambaza urakinisha izina ryawe niri cyangwa ndavuga se ubu noneho ndakina nitwa nde mugende gutekereza hari hagezweho ya ndirimbo ngo igisupusupu ni igisupusupu isukari majyane noneho nyine ahita avuga ngo cyangwa ngo ukine witwa ngo igitomati numva nyine ntabwo nkunze ukuntu bivugika igitomati ntibisona neza mutavuga kujya nyine nitwa gutyo nakitwa ketchup byese biza aho ngaho cyangwa uri isanga uko nyine urumva ketchup iraribwa nta kuntu nyine navuga ngo nari mbi ifite ngo mu mutwe ngo nuko yavuze igitomati nyine mpita numva byose ni ibintu by'ibinyanya cyokoze nibyo bintu bya mbere bijyanye ketchup n'ukuntu usa njye nyireba bwa mbere avuze uyu muntu azi ubwenge umuntu wanyuze umuntu wakwise ketchup kureba ukuntu uri igitomati uri ikigwi uri igikobwa cyiza kirage wari ukinananutse ariko ntabwo wari ubyibushye ntabwo wari ubyibushye ntabwo nari mbyibushye ahubwo nari nanutse ntangira kujyamo nyuma nza kubyibuha kubera lockdown nyuma yaho ariko nza kongera kunanuka noneho cyane bikabije utogera mwamwumvise rero ketchup aka Nelly aka mama mama tripleti mama tripleti makami ibintu byose ndaje dusubire kuri ako kantu ko kubyara tripleti eba wowe ariko murabibona nyine ko ntabwo ibintu byifashe neza maze iminsi ndwaye ntihagire abantu banseka bashobora kwita babibona ko ese noneho byagenze gutya ariko igihe duherukana ntabwo ari gutya wari umeze byaje ku wa gatanu kuko urumva kuva maze iminsi itatu yose nakora ntabwo nari meze neza oke ngaho tubwire bimeze bite ababebe bameze neza abana banjye bameze neza hagiye bize ameze angahe atandatu mbwiza ukuri bakubwira bwa mbere ngo twite impanga eshatu wumvishe umeze ute numvishije ubwoba cyane cyane ku buryo warabikekaga wari ufite inda nini ariko njye nabimenye inda yanjye ufite nk'ukwezi n'igice cyangwa abiri nibwo wamenye ko utwite impanga eshatu ariko nagiye kubyara mfite inda nini pe ku buryo umuntu utanabizi yari bumbona akambwira ati ntabwo twite umwana umwe oya nanjye nawe bonaga mu mafoto yari nini cyane kuko abana banjye bari banini bavutse bafite bari hejuru y'ibiro bibiri urumva abana batatu bari hejuru y'ibiro bibiri buri wese afite hejuru y'ibiro bibiri nta mwana wari ufite munsi y'ibiro bibiri n'igice ubwo wari ufite ibiro hafi birenga bitandatu mu nda yawe birindwa ahubwo ngira ngo ukubiteho n'ibyanjye ni ukuri ko imana yahaye abagore imbaraga zitabaho kugendana ibiro birindwi mu nda ibaze ibyo ni ibiri mu nda ukubiteho ibyawe ubusanganywe kandi nawe uba wariyongereye cyane yego nageze mu gihe cyo kubyara mfite ijana na bitatu mvuye ku biro mirongo irindwi na kimwe
Imana irahambaye. Yewe. Ibaze ibyo biro. Kandi iyo ufite ibiro byinshi, ufite n'ibindi uhetse byinshi, umugongo urawumva. Umugongo ubunaniwe. Pe. Umugongo wanjye nicyo kintu cyari kirushye. N'ubu ngo kandi nturawukira. Ntabwo urapfa kwitukira aracyari na kare. Hari ibintu nashaka gukora. Ewe. Mu bintu byose nkora nyine nditonda hari ibintu nashobora gukora uko niboneye. Niba ari n'imirimo nyine ndakora ariko nkagira aho ngarukira. Bakubwiye ko ufite abantu batatu mu nda. Bambwiye ko ari kumwe nande. Nari kumwe n'umugabo wanjye. Barabitubwiye arishima ko umugabo wanjye ni ikinege, ahantu henshi narabivuze. Ni ikinege. Ni ikinege. Urumva yari yishimye cyane kubona, navuga ngo ni nk'abavandimwe. Yego, ni nk'abavandimwe. Abantu bakomoka. Namubyariye sister we, barumuna we, kuko harimo n'abahungu babiri n'umukobwa. Rero yarishimye cyane ariko ngiyewe hahise haza mu bwoba, sinzabatwita mbabyare, ndi muzima n'abari bazima. Numvaga nta kuntu abantu batatu bakurira mu nda yanjye, usibye umuntu witwa Anita. Nari nararebye kwa Yago wabyaye abo bantu batatu. Ariko nta wundi muntu, ngiye nari nzi ko ku isi nta wundi muntu babyara. Yange afite umuturanyi w'ababyeyi batatu, abakobwa babiri n'umuhungu, kandi ubu ni bakuru. Umva batangiye no kwiga. Cyabiba ari byiza. Nyuma yaho rero nagiye mpura n'abantu benshi bababyaye. Hari abo duhura bakambwira ati aba bana ukuri kubabona ni impanga, cyangwa se akambwira ati uyu nguyu afite impanga ze. Ababyeyi bababyaye babona bafite bakuru biga mu masegonderi. Umva nahise mvuga nti cyakora. Mama hari umama w'umugabo afite abana bafite imyaka 18. Arambwira ati biragoye ariko biragoye. 18 ari batatu. N'ubu bose baracyari uko ari batatu. Yego. Wow. Arambwira ngo biraryoha. Ikizakugora cyose kizaze kikugora ariko gitambuke wumve ko hari igihe uzaryohera. None se ubwo uko inda yagendaga ikura niko nawe wagendaga nyine urushaho imbaraga zigenda ziba nkeya. Kuryama. Kuryama nabyibagiwe inda yanjye ufite nk'amezi ane atanu. Yewe. Gusa nyine biba bigoye pe. Ariko ndi umuntu ukunda kwihagararaho, ndi umuntu ukunda kwishyiramo imbaraga nkumva ko ibintu byinshi mbishoboye. Iyo nza kwigira umunyantege nkeya ku bushake cyangwa se nkabyimiriza imbere nk'uko byari ku bushake pe. Yewe usibye ko biteye abana batatu mu nda imwe, ibiro bitandatu birindwi ni byinshi. Uzi nyine ibaze izo mbaraga nkeya narinze ifite, none ibaze mbishyira mu mutwa nyine nkumva ko ari nkeya. Nazazibashobora disi no kubabyara. Nishyiragamo imbaraga nkajya gukina, mpagarika gukina mbura umunsi umwe ngo mbyare. Wakomeje gukina? Oya. Nakomeje gukina, nahagaritse gukina. Mbese ariko bagushyiriyeho sene yo gutwita. N'ubundi nakimye ntwite ariko urumva guhagarara. Kuri sene. Ntabwo nicaye iyo sene itararangira ngo ndahaguruka gutyo. Kurya. Wabashaka kurya kuko inda ari nini, hari ukuntu nyine igifu nacyo cyegera kiba gito cyane. Nararyaga ibiryo bike mu kanya nkaza kongera, ntabwo naryaga ngo mage nyine. Nta komplikasiyo ugeze uhura nazo mu gihe cyo gutwita ngo. Ubundi ikintu cyatumye menya ko ntwite inda yanjye ikiri ntoya ni uko narwaye. Nararwaye kabisa, ikintu cyose ndiye kikagaruka. Nari merewe nabi, amavuta amwe n'amwe, ibintu byinshi bimbera bibi. Tuza kujya kwa muganga nyine menya ko mfite abo bana, n'ubundi birakomeza birangora. Ariko nyuma nza kumererwa neza, noneho nkajya ndya ibiryo nibigaruke, noneho ndi hafi kubyara, noneho biragaruka bya bindi byose. Najya ndya bikagaruka, narya nkababara mu gifu, umwana yakina nkababara mu gifu. Bakeneraga rimwe, bakenera rimwe. Ntabwo wamenya nimba bakeneye rimwe gusa, ahubwo wenda nimba harakinaga nka babiri. Hari ukuntu bakinaga nkumva ndababaye cyane, nyine nkaba nabasha kubitandukanya ko hakinnye ari umwe cyangwa hari nk'ukuntu nanone bakinaga nkumva simbabaye, aho nkishyiramo ko ari umwe ukina. Ariko ubwo nababara ngahita menya ko ari bose cyangwa ari babiri. Kubya kubyara ntabwo wari ufite. Nabyaye mbazwe. Nagize ubwoba. Ako wari ubizi ko n'ubundi ugomba kugenda ku ruhande vuye kubagwa. N'ubundi nagiyeyo mu gitondo, nabyaye muri mwezi Ramazani, twari mu minsi itanu ya nyuma. Wow. Ari ku wa gatanu. Icyo gihe nagiye kubyara numva ko ndi mu bihe byiza cyane. Narebaga iminsi turimo, nubwo njye ntabashije gusiba ariko nari mbizi neza ko ndi mu bihe byiza. Rero nagiye ubwoba nibwabura ariko nasabye Nyagasani ko yabundinda. Nageze
imbere ya muganga wamfatiye tension bwa mbere nari meze neza kurinda maze kubyara ibintu bavuga ngo by'urushinge ngo rumeze ngo nk'urw'inka batera mu mugongo nta buribwe numvishe yego nta kintu na kimwe nari meze neza maze kubyara haza ibintu byo gutitira by'ikinya ni bya buri wese bibaho niyo burya wabyaye neza byo gutitira biraza abantu benshi namaze kubyara nyine ubuzima burakomeza ubwana bwawe urabufata uko ari butatu mu ntoki yewe abana uzi ko bareba ukumva wibagiwe ibintu byose bibabaje wanyuzemo noneho aho ukavuga uti ubu noneho ngomba gukora iki kugira abantu bana bakure neza ngiye sinkunda kuba mu rugo nubwo nicyo nashaka kuza kugeraho simbikunda kubera ko nzi ko abana banjye barankeneye cyane ariko nkeneye no gufasha umugabo wanjye kugira duhurize hamwe imbaraga kugira abo bana tubiteho neza mu gihe rero ngewe nkiriho imana ikeneje ubuzima ngomba kuba umubyeyi mwiza ngomba gushakishiriza abana banjye aho kugira ngo abana banjye ahubwo bakure nabi kugira ngo bagende bagire batya ariko mwese ubihuza gute urumva abana baragukeneye kamemo abana batatu noneho baracyari batoya urumva ubihuza gute kugira ngo akazi abana urugo amahirwe ni uko mfite umuntu muzima mbasigira imana ikora ikintu cyose hari impamvu yamuje n'umukobwa uzi kurera ikindi ukunda abana hari abantu baba bazi kurera ko badakunda abana ariko akunda abana azi ukuntu agomba kubafata rero kuba hari ni kimwe mu bintu bimfasha urumva nimba ngiye ngenda mu mutima wanjye nuje nimba ndi bumara amasaha atanu cyangwa atandatu ntari mu rugo yego mba mpamagara nkabaza uko bameze ariko mba nzi ko n'umuntu bari kumwe nawe ari umuntu mukuru kandi abitaho ibyo rero bikamfasha kubasha kwita ku by'akazi kanjye no kuza ku n'iby'urugo gusa ntabwo mvuga ngo ubuzima bwanjye bwa buri munsi ngomba kugenda gukora dushimira Imana ko yamaye uyu mwuga utansaba wenda kuva mu rugo hafi ya buri munsi kandi wenda n'amasaha inama agoye nshobora kuvuga ngiye kuva mu rugo wenda saa saba mu gitondo nkita ku bana ku rugo rwanjye byose nkagenda cyangwa nkava mu rugo mu gitondo nkaza gutaha n'ibindi nkabikora rero Imana yaduhaye imbaraga ubundi nicyo kimwe cyokoze abagore Imana yagiye ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi mu gihe kimwe ari nk'umugabo Imana nabo ifite ibyo yabahaye bakura nidukore ariko ikintu cyo gukora ibintu byinshi muri twebwe icyarimwe Imana yakiduhaye nk'Imana mbese ntabwo bakuraza amajoro ngo kuko urumva kame iyo umwana akiri mutoya niyo ari umwe hari ukuntu ubuzima bwawe busa nk'aho buhindutse sibyo ibintu byose ukabona rutine zawe horaire ibintu byose byahindutse noneho iyo babaye nk'ababiri cyangwa batatu nk'uko aba bari batatu birikuba bigenda bite bakiri impinja babyuka kubonsa kubahindurira uri wenyine kuko abantu benshi barabizi ko nta mama ufite sibyo akenshi iyo umuntu yabyafashwa n'umubyeyi we ngewe rero nagize amahirwe hari umutante wanjye yabaga hari ikindi n'umugabo wanjye yaramfashaga none nijoro abana banguye muri cya gihe baba bakiri ababebe cyane bataragera mu mezi ane atanu aho ngaho igihe kinini nabararanaga njyenyine kugira ngo papa bajye mu kazi ameze neza narabyukaga nkaheka umwe undi nkamuterura undi akaba ari ku buriri cyangwa ashyira hano bakangukira rimwe hari igihe biba akazi kenshi ikindi kandi ntabwo nyine bapfa kuririra icyarimwe nk'igihe umwe arira abandi bakamureba bagaceceka ariko ubu ngubu babaye abantu bakuru nyine bafite ibyo bafata noneho saa tanu bakaryama nka nijoro ukaza kumuha amata ariko atabyutse ngo arire cyangwa atanabyutse nyine kuko ukaba ubizi ko amasaha yo kugira ikintu afata yageze ubundi akaryama mwese bose uburi bubararane cyangwa yego bose barara ahantu hamwe hari abamama bambwiye ni byiza ko abana b'impanga mu gihe bigishoboka baba bari kumwe iyo batandukanyije nabo baba nk'abavandimwe basanzwe kandi impanga buriya zifite ukuntu ziba zihariye rero barara ahantu hamwe igihe mu minsi yashize nibwo umukobwa wanjye yari yazanye akantu ku ruhu mujyana kwa muganga nibwo namuvanye mu rugo wenyine abandi barasigara numvaga ngiye meze nk'umuntu utuzuye ariko ubundi ibintu byose baba bari kumwe bibe kuboza njye wemera ukuntu bavutse byangiyemo umukobwa niwe mukuru niwe mbanza nkurikizaho umuhungu ngo njye ngashyiraho undi muhungu
wenda yari nko kubagaburira ikintu babanje bwa mbere mu buzima bwabo n'umukobwa iteka ubibanze bagiye no muri neo nyumara kubabyara umwana wa mbere bamaye n'umukobwa niwe wahumetse neza ngiye yabandi rero sinzi uyu nayo byose byose ugenda umukobwa wanjye rwose ibintu byose urumva kubaheka mu mugongo wanjye bwa mbere habanje mu mukobwa kubaha ku mazi n'umukobwa wabanje kwibere n'umukobwa wabanje mbese ubwo bose barabonsa gukora batatu oya nago bashyireho icyayi oya nyine bose baronse yego yego baronse arankamana ahubwo uzi ko nawe utiyongereye cyane nk'uko ubundi akumaze guta ibiro shaka njye nta nubwo kuva nabyara ibiro byanjye bijya hejuru hoya ahubwo bigenda bimanuka ntabwo byajya hejuru urumva baragukonsoma cyane n'ubwonko bwanjye burakoresha none se ukoresha iki kugira ngo utabyibuha cyane hari ibintu simvuge ngo hari ikintu cyahatari kuva nababyara kugeza ku mezi atanu nta kintu na kimwe nakoresheje ariko ubu ngubu kuva bagira amezi atandatu hari ibintu bimwe na bimwe ndi gufata bigabanya umubyibuho nimbona bikora nzabivuga njye narabibonye kandi ubanza bikora pe birakora uzabibabwire kuri ibyo bintu yigupe nzabivuga nimara kubona nabitangira ubuhamya mbese kuva watangira ntari ikintu kimaze kugabanuka ibiro bitatu mu minsi itageze muri 15 yego ko abagore baragusarana ababwire ejo uzakora ikiganiro bivuga aho kuko abantu benshi n'ukuri barasturagoringa uzi niyo umuntu yabyaye umwana umwe byonyine wiyongera ibiro none bibaze batatu batatu wicaye ahantu hamwe wamaze ameza ngo utava mu rugo ntayo ntayo se kuki abantu byabana batatu mu bamwe arandarwara none abana turataha nkajya njya kwa muganga kwipfukisha nkongera nkataha urumva natangiye kubasiga ewe wagize ikibazo ku gisebe yego rero urumva natangiye kubasiga gutyo nuko byagiye bikomeza kugeza ubwo noneho nangiye nfungura na cano yanjye ngomba nayo kuyikorera yego no experience yo kuko ufite undi mwana umwe wari ubabyaye umwana umwe nyumurongera ushyiraho batatu itandukaniro hari itandukaniro rirahari cyane urumva kurera umwana umwe ntago bimeze nko kurera abana batatu abana batatu baba baziye rimwe ibintu byose babikenerera icyarimwe nimba ari imyenda nagugurira umwe nimba buri kintu cyose bakenera aba ari icyarimwe umwana umwe nyine ni uko nguko icyo ni cyo kintu navuga kimwe umuntu wese yahita yumva ko biba byikubye biratandukanye ubu noneho njye biri kubakane sibyo yewe n'umukuru urumva umukuru ari kwiga hari ibyo agikeneye nawe n'umwana hajya agize imyaka ingahe afite itandatu naracyari ariko ntagakumi iyo itandatu ari umukobwa bari inkomi urara n'abaheka sibyo yaranakuze cyane aheka umukobwa kuko niwe ufite ibiro bikeye kuko ari gakuru ubu ni banini gakuru buri gihe aba afite ibiro bike ahita asubira inyuma urumva avuka ari munini ahubwo nyuma akaba muto ngenyeka ko ari uko aba baba baramuryamiye mu nda si byose buriya si uburi hasi kuko ni usohoka mbere ubundi ikintu kimwe ntabwo tuzi kuko n'umuturanyi wanjye nawe agakuruke nyine ubona abandi bamuruta kandi niwe wavutse bwa mbere ariko abantu benshi bavuga ko gakuru nyine ngo aba mutoya mu bigaragara ariko ubwenge ariko nanone ntabwo tuba tuzi uwo Imana yaremye bwa mbere bo bavuga bahereye ku wasohotse mbere uwasohotse mbere rero none hari abantu banyumvisha mbivuga barambwira ngo wapi ngo wasohotse mbere niwe mutoye ngo kuko niwe uri hano hafi nyine nanjye ubwo nibyo nemvuze ngo baba baramuryamiye uwasohotse mbere aba ari hafi abandi baramuryamiye ahari si byo se simbizi nkeka ko n'abaganga ibintu batabizi none se bahera bavuga ko gakuru gatoya njye mva nkubwire nimba Imana igushyizemo abana batatu njye mba numva umukuru ari uwabanje kuremwa wamubwirwa n'iki nyine urumva ntabwo nyine niyo mpamvu bivuze ngo n'abaganga nibaza ko batabizi kuko nkanjye naragiye nsanga mfitemo bwa mbere babonye umwana umwe n'akandi katarakura neza nyuma nsubiyeho bwa kabiri basanga ni batatu ngaho si bwamenye umukuru ari inde mbese ubwo bwa mbere wagiye wumva ko twita umwe ndwaye ariko mbizi ko nasamye ndagenda bancisha muri ekogarafi muganga arimo ategura atwite ibi bibazo bagize n'iby'inda ariko ndi kubona wagira ngo uzabyara impanga ndi kubona harimo umwana umwe n'akandi kadakuze neza ati nitugira imana kagakura ubwo uzaba ubyaye impanga ngo zari kuba ari iza babiri
ati ubwo nikadakura neza uzabyara umwe ni ibintu bibaho nditaheranye numvaga ari umwe ntago kunumva ko kazakura nyuma y'icyumweru mita ndwara subiye nsangane batatu ubwo aho wajya kubara ngo ninde wagiye aho ho ntiwabime ubwo urumva abo babiri baziye cyarimwe ubundi abana banjye n'abavandimwe yego disi nta byo kubatandukanya ngo bakuru ngo gatoya unamwise ngo gakuru ngo gatoya twabipfa ibyo ntabwo njye ubwo uwo hagati wavuga wamwitana ngo habaho habaho bukuru butoya gatoya butoya ni uwa kabiri gatoya ni uwa gatatu ariko njye ntabwo mbyemeye oya abafite amazina yabo bavukiye rimwe baba barutana amasegonda angahe njye barutana umunota buri wese umunota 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 ubwo urumva minota itatu hari ubyaba batatu ngo waje mbere ni uyu waje uwa kabiri ni uyu wa gatatu ubazi bahita babashyiraho utunimero oya njyewe ntabwo abana banjye basa ntago basa ariko kuko impanga eshatu ndetse zitakunda gusa cyane ntago basa ikindi cyane uko abari abo basa gute haba hari diferense ari abawe ntago abayoberwa ukibabona gutya rimwe mu nibwo bamuhuye mwese nasha ntago abayoberwa ubwo abantu batwite impanga mwabyumvisha shamara njye ndazikunda kuzireba kuriya nzirebera hariya ariko ndazitinya impanga ntabwo ari ibintu byatari uzi ko umwana umwe wenyine ashobora kukuraza ijoro noneho mpita ndebareba nk'ukuntu umuntu aba atwite sibyo muri ugeze nko muri trimestre ya nyuma kuko akunda ubutaryama inda ari nini nta kintu na kimwe ukora nyine unaniwe pe ibaze noneho harimo abana batatu nyine uryama uti ni ukurara wicaye urumva hari nk'undi bigora inda igeze mu mezi arindwi cyangwa hafi umunani ngewe byanze ndi muri ane cyangwa atanu sibyo kandi icyo gihe akenshi iyo ari umwana umwe yagiye bataranagaragara ngiye yari yari nini hari abantu babonye amafoto yanjye n'umugabo wanjye hari mu kwa mbere cyagiye mukora shuti wari ufite amezi angahe atanu oya kandi nari meze nk'uwenda kubyara buriya wari ufite amezi atanu uzi ko wari umeze nk'umuntu ufite nk'amezi umunani yari atanu rero sha imana niba iguhaye impanga ntukacumure uvuge ngo bazabaho gute cyangwa ibiki nta bushobozi bwa mirenge ngewe mfite uri kubivuga hano kuko niyo waba urinde ku bana batatu biragoye rero uburyo bwose waba ubayeho nzi ko imana iba guhaye ibifite n'uburyo bagomba kubaho ibifite ukuntu igomba kubigenza nge nta bushobozi bwa hatari mfite ku buryo wavuga ngo wenda ngo naba nawe uburyo bwose uko waba uriho imana uko yabaguha umeze babe babiri babe umwe umwana wese n'umugisha pe kandi umwana akuzanira ibintu nyine wowe ubwawe utiyumvishaga ko biri bukunde uziko umwana iyo aje nawe kuzanira imigisha ye itangaje uri kumva ugasanga ibintu wakoraga bitangiye no kwikuba uzareba kenshi hari igihe udafite ubushobozi burenze ariko wamara kubyara ugatangira ene kubona imigisha yizana yisukasuka urumva ukayoberwa uko byakugendekeye ahubwo hari n'igihe utangiye kubibona ugitwite rero umwana n'umugisha abantu benshi bakugirira imbabazi umuntu wese yakumva nyine kutwita kumva ashaka kukwitaho akumva ni byinshi rero umuntu ntakajyeho ngo nyine atangire yumva atangiye kwicuza impamvu ndashaka ko dusoreza kuri iki kintu hari abantu benshi njya mbona bakwibasira sibyo ku myambarire yawe iki umubyeyi ugakora umubyeyi imyambarire n'umubyeyi hari ahantu bihurira ubundi nimba hari ikintu dukeneye gukiraho twebwe nk'abantu ni uko tugomba reba ibintu ndi kukubwira reba ibyo ndi gukora wikwita ku myambarire yanjye kuko nshobora kuba nambaye gutyo nkaba ndushashangazi wawe kuba umubyeyi sibyo wirirwa yikwije ntako atagize rero imyenda y'umuntu ni ahantu iba ihuriye nawe nambaye uyu mwenda ariko ejo ushobora kumbona nambaye nikabu ariko ndi umunyamafuti wa wundi mubi handi ushobora kuvuga ngo ni ukubona yikwije ariko ni umurozi ikindi nkanga n'umuntu uvuga ngo nyine ngo buriya nyine nkaba nakora nk'ikosa nambaye nk'umumizirima bagatemba ko abamizirima bose ari babiri akakujajingira akahitana nabishyiramo n'abandi akajenerariza ngewe rero neri ni nkuru ikosa uzavuga ati uriya ni umunyamakosa kandi nabwo uzitonde kuko ntabwo ubuze aho ryahereye kugira ngo kurikora ubundi ibintu nyine urabibona gutyo ukabirenza amaso ahubwo ukareba ati ese neri mu bintu akora cyangwa mu byo avuga hari ikintu byamarira iby'imyenda ni ahantu bihuriye buriya kuba umubyeyi mwiza bizwi n'umugabo wanjye n'abana banjye undi muntu uwo ari we wese biragoye kuba yabimenya
undi ashobora kumbona nyina akavuga uriya nta na mitse umuntu wambara kuriya umuntu wirirwa agenda umuntu ugira iki imyenda yishyura ishuri imyenda sigura amata imyenda se nta na kimwe imyenda ikora yego si nkubwiye ngo ugende wambara ubusa eh ngo ukabirize pe ariko ambara ibintu umva wowe biguhaye amahoro binatewe n'ahuri hari ikintu waba warahindutseho nyuma yo kubaye umubyeyi kuvuga ngo hari comportement runaka cyangwa hari ibintu runaka ukora cyane nta kindi mu mico yawe cyangwa se mu umva uvuga kuko iyo ngiye utitire w'umubyeyi hari ikintu ngomba nange guhindura ngiye ubundi nahoze ndi umubyeyi mu mutwe wanjye na mbere hose narabyara n'umwana wanjye w'imfura nakuze mfite inshingano kandi buri umubyeyi nufata inshingano rero nakuranye inshingano ziruta uko ngewe nanganaga nahoze rero ndi umuntu ufite inshingano nahoze ndi umubyeyi nahoze ndi wa muntu w'ingenzi mu buzima bw'ababyemera bw'abandi rero ikiyongereyeho nuko ubu ngubu nkeneye gukora cyane ikindi impungenge nyine ziba ari nyinshi ziriyongera utangira kumva ufite impamvu nyinshi zo gutuma uhora ubahuye umeze neza babyeyi ni ukuri mwubahwe uzi guhora buri gihe uhangayiki uvuga mana ejo twe turi kuvuga na bangwino ukuntu ujya kuri moto ukambwira mota ugende gahoro nasize umwana mu rugo niko imana yaturemye gusha nyine guhora wumva uhangayitse guhora wumva ni ukuri ababyeyi mujye mwubahaho murabyo mbere abantu bakunda kujajinga sibyo babigenze gake buri wese ibintu bizima ariko byatugirira akamaro numfataho umwanya ukavuga ibintu nk'iye birakwinjiriza angahe kandi wowe wibereye mu kazi cyane oke mwabyumvishe abantu mujajinga mubigende mu gake kandi abantu mugane aka kananjye nashatse kukavuga abantu bageneraliza bagafata ikosa ry'umuntu bakarishyira nko mu idini runaka sibyo akavuga abasilamu bose ni uko babaye ibiki n'ibiki oya mujye mujajinga umuntu ku giti cye sibyo niba hari ikintu kibi yakoze umujajinga ku giti cye ariko ubundi hari akantu abonye islam is perfect ariko njye I'm not perfect sibyo idini riruzuye rimeze neza riri perfect mana yanjye imana nyine yarigize nyine ikintu kiraho cyiza ariko njyewe uririmo ntabwo ni perfect ndi umuntu ndakoze rero abantu muzajye mujajinga umuntu ku giti cye mutagiye kubijenerariza oke si byari ibyo se noneho ketchup ikintu gitangaje kumubona muri filime no kwicarana nawe gutya wagira ngo baguhindure biratandukanye ugira isoni sibyo sugira isoni ntabwo zabura ugira isoni uvuga make baba we ariko ndi kwiga kuvuga uzi ko uravuga uri kwiyongorera ndi kwiga kuvuga ndi kubyiga keretse iyo mfite umujinya iyo ufite umujinya uvuga cyane iyo mfite umujinya navuga kandi abantu bitonze gutya barakara nabi kubera ko urumva biraza ugashaka kubisubizayo urwana nabyo ukunda kubyegeza hirya none hari igihe biza bigaturika bikaba byinshi bikabyutsa na bya bindi wari wihanganiye rero wavuga cyangwa byaba ngombwa mu bikorwa bikaba bikomeye ugira n'amahane uratimburana ngize umuntu nifatiranga mu rusha imbaraga sha bamunkura mu ntoki yarangiye yego ariko nta muntu kuri iyi si narusha imbaraga babaho ubuse njye urabona utazindusha ayiwe ngewe do fishwi oya oke murakoze cyane rero keta merci beaucoup chaîne yawe gutaye tubwiye ngo tujye gusubscribing abantu munkunda mukunda na sauda nanjye mwankunze kuko nikundishe ku mbaraga ngende murebe cyane noneho abantu bagukunda muri filime kuntu ari benshi ni benshi none nahagaze ku 500 nabinganyiza basabye rero nabyo ni byinshi ariko bagire nk'ijana biyongere bigire nk'ijana ubone ya award sibyo ndabikeneye ndabakeneye cyane kurushaho mujye murebe ibiganiro byacu birangiye tuba twashyizemo imbaraga nyinshi ni ukuri pe birangire mutere komenti mukore aka like musharinge mutange n'ibitekerezo bikomeye ketchup afite utuntu twinshi twiza mujya kwiga guteka ese tuzabatekera ryari ubu ndahari noneho ntabwo ari byari mutubwire ikintu mushaka ko tuzabatekera njyewe na ketchup tuziyaminiya tubiteke asiramu babiri mu gikoni tuziyaminiya tugiteke mutubwire ikiba cyinshi muri komenti nicyo tuzaheraho sibyo
Okay, merci beaucoup mwakoze kubana natwe nizere ko ikiganiro muryohewe. Niba ari undi muntu uri kutureba twita impanga ntagira ubwoba, sibyo? Nta kibazo pe. Ntago ari ibintu byatanje. Imana yagushyize abo bana mu nda, izi nuko uzababyara, izi nuko uzabarera, umva buri kimwe cyose pe iba yaragiye kubarema, izi uko bizagenda. Ntugire ubwoba rero, ibintu byose birashoboka. So mwakoze rero, Imana ibarinde, mukomeze mugire ibihe byiza. Bisous.